Ahangaha by'umwihariko nkaba ngira ngo mpere kuri Minisiteri y'Uburezi ndetse ihagarariwe ahangaha by'umwihariko binyuze muri HEC. Twakoranye hafi kenshi kugira ngo gahunda dufite zose zibashe kujya ku murongo. Nkaba bashimira mbikuye ku mutima waje nyakubahwa waje uhagarariye minisiteri rwose, umuryango wadushimire, mubabwire yuko dushima imikoranire dufitanye by'umwihariko n'urwego HEC kugira ngo duteze imbere uburezi n'ubumenyi muri kaminuza yacu nk'uko afite mu nshingano. Abandi nshimira by'umwihariko ni uturere dukoreramo. Nk'uko tubizi, kaminuza UTAB ifite icyicaro gikuru mu Ntara y'Amajyaruguru mu Karere ka Gicumbi. Hashimira bikwiye ku mutima ubuyobozi bw'Akarere ka Gicumbi n'Intara y'Amajyaruguru birumvikana muri rusange, uburyo dukorana, twakoranye kandi tugikomeza gukorana, kuko kaminuza iri burya igira byinshi izana kandi igakenera benshi ikenera. Nkashimira rero ubuyobozi bw'Akarere ka Gicumbi, Intara y'Amajyaruguru, uburyo dukorana, uburyo twakoranye kandi tuzakomeza gukorana. Nkashimira n'Intara y'Uburasirazuba, nyakubahwa gavana muri hano, nkashimira Akarere ka Gatsibo turimo hano uyu munsi, ndetse hakaba hariho n'icyicaro cy'iyi campus ya Kiramuruzi. Twakoze byinshi, mwagiye mutugira inama, mutuba hafi aho twagiye tubakenera, kandi tukaba twizeye yuko nyakubahwa guverineri w'Intara y'Iburasirazuba na meya w'Akarere ka Gatsibo tuzakomeza gukorana kugira ngo iyi kaminuza koko izabe umusemburo w'impinduka muri aka karere kacu, muri abaturage hano dutuye, aho abanyeshuri guhera mu minsi iri imbere bazatangira kuza kwigira kugira ngo bagire icyo bazanira aka karere, ariko nabo bagire icyo babona bakuye muri aka karere ku baturage bari hano. Tukaba tubashimira cyane. Turashimira kandi ndashimira abakozi ba UTAB, mpereye ku muyobozi Vice Chancellor n'abo bakorana mu nzego zitandukanye, mu buyobozi, abarimu ndetse n'abandi bakora mu zindi serivisi zitandukanye, uburyo mwitanze, uburyo mwitanga, kandi nkaba basezeranye yuko tuzakomeza gukorana kugira ngo impinduka twifuza muri kaminuza, izo mpinduka nziza zizagerweho, kandi byose bigamije ineza y'abanyeshuri tubaza kuba dusanga baje kwiga hano. Ba Vice Chancellor nabo mufatanya, ndabashimira ku mutima uburyo mwitanga. Bisaba imbaraga nyinshi, bisaba umwanya ndetse n'ibibazo umuntu ahuye nabyo, uburyo bigenda bikemurwa twagiye tubikemura. Nkabibashimira kandi mbizeza yuko nzakomeza kuba hafi kugira ngo byose bigende birushaho kumera neza, kandi icyerekezo dushaka turakibona kandi buri wese akigiramo uruhare. Namwe nkabashimira abayobozi ba kaminuza n'abakozi mu nzego zitandukanye. Hari n'abandi benshi dushobora gushimira bari mu byiciro bitandukanye, ariko buri wese ufite uruhare muri kaminuza yumve yuko tumushimira, tumwishimiye, kandi umusanzu we tuwakira neza kandi tukawuha agaciro. Imfura mu binyamakuru, Kinyamateka, ishema rya Kiliziya, Kinyamateka, ugwiza ibigwi.